Rekano ngira ngo ikaze cyane mukunzi wa RW-KIGALI TV, reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza. Aka kanya ngiye kukubwira uko wagarura amafoto n'amashusho wasibye muri telefone yawe bitagusabye ko wari warabibitse kuri email. Gusa bibaye ngombwa ufite email, ariko ubu ngubu tugiye kurebera hamwe ni gute nagarura amafoto, ni gute nagarura amavideo, naba narasibye kuri telefone yanjye, naba narabisibye mbishaka cyangwa se narasibye ntabishaka. Aka kanya tugiye kubigarurira rimwe muri telefone zacu. Uko iterambere rero rigenda rigera ku hantu henshi, ni nako rigenda ari twibageza uko twabagaho cyangwa se uko twakoraga ibintu bimwe na bimwe mbere y'uko iryo koranabuhanga ariza. Si gitangaza ko umwana wo muri iyi myaka ashobora kubataza album foto za kera abantu baguraga bakabikamo amafoto yabo yabaga ari ku rupapuro rwabugenewe. Icyo ashobora kubaza wenda na amafoto babika mu matelefone cyangwa se mu makadre cyangwa se frames kuri mudasobwa, memory card cyangwa se ku maflash igihe runaka yakenera akayabona bitagoye. Ikoranabuhanga rero arikemura byinshi, ariko hari n'ibibi riba rifite nubwo ibyiza ari byo byinshi. Kera umuntu yabikaga amafoto ye muri album akaba atapfa kuyabura, ariko wenda yagenda gasaza ntagumane ubushyashya n'ubwiza yakoranwe akiri mashya, cyangwa se igaterwa nuko nyirayo yayibitse. Ikoranabuhanga rero ryakemuye nuko kuri ubu ngubu ushobora kubika amafoto ndetse wazanayasibya ukaba wayagarura nkuko ngiye kubikubwira akanya. Nibyo rero warumaze iminsi wibaza uburyo wagarura amafoto yawe wasibye bifite igisubizo, ariko ubundi imikorere ya telefone za smartphone nyinshi ijya kumera nk'iya mudasobwa se cyangwa se computer za Windows, ariko icyo bidahuriyeho nuko mudasobwa za Windows zifite recycle bin ushobora kubikamo amafoto yawe wasibye utabishaka cyangwa se wasibye ariko ushaka kongera gutunga ubundi ukongera ukayagarura. Telefone za Android rero ubusanzwe ntigira iyo recycle bin, bivuze ko kugarura amafoto cyangwa se amashusho wasibye bisa naho bitashobokaga, gusa ubu ngubu birashoboka. Abahanga mu gukora amaprogramu ya telefone za Android rero ari nazo zikoreshwa n'abantu benshi ugereranyije n'izindi telefone, bakoze application cyangwa se programu ifasha umuntu kugarura amafoto cyangwa se amashusho yaba yarigeze gutunga muri phone neye akaza kuyasiba. Iyi application rero yitwa Disk Digger rero ifite icon imeze utya. Iyi application ibonaka kuri Google Play Store. Hakaba hari ubwoko bubiri bw'i program ari bwo Disk Digger Pro na Disk Digger Pro. Kugira ngo rero uyibone usabwa kwishyura amadolari 299 angana n'ibihumbi 2990 Rwanda. Hakaba rero hari na Disk Digger isanzwe yo wayitungira ubuntu nyuma yo kuyikorera star maze ukayifungura ikagufasha kugarura amafoto yawe wari warasibye ukongera kuyatunga. Numara kuyifungura rero urabona mo ibintu bimeze utya, ukanda ahanditse scan iratangira igenda igarura amafoto menshi, ariko hari nayo izanamo utarayasibye usanzwe uyafite. Ureba rero ayo uziko utasibyemo ugakanda ku tudomo dutatu turi hejuru ukayaselectinga, maze ubundi ugakanda kuri recover selected files ugahitamo ububiko ushaka ko iyo foto ugiye kugarura yajyaho, ubundi ifoto yawe ukaba urayigaruye. Kugira ngo wirinde rero gusiba amafoto yawe burundu, nakugira inama yo gukoresha application yitwa Dumpster. Ikora nka recycle bin ya telefone za Android, ni ukuvuga ko iyo usibye video cyangwa se ifoto mu biko bwa telefone ihita ijya muri iyi application, wakongera kuyikenera ukajya muri application ukayigarura bitakugoye. Washaka kuyisiba burundu ukajya muri application ukongera ukayisiba. Ubu rero bwari uburyo wagaruramo amafoto cyangwa se amavideo wari warasibye muri telefone yawe. Nizere ko wabyumvise. Application yitwa Disk Digger Pro ziri amoko yombi, hari iyishyurwa n'itishyurwa.
were wabanye nanjye ibi bintu bigerageze rero ko yakugarurira amafoto ibiri imbere nibyo byinshi ni utarakoze subscribe reka mubwire ngo iki nicyo gihe bye G, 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 G,